rya Vienna Academy of Fine Arts. Mu 1913 yimukiye i Munich mu gutera inshuti witwaga Heinrich Himmler, yari umuyobozi wa SS. Hitler yari inshuti n'umuyobozi witaga Hermann Göring, yari umuyobozi w'ingabo z'indege. Hitler yari inshuti n'umugabo witaga Albert Speer, yari umwubatsi n'inshuti ye yihariye. Urumva ko mu nshuti ze banatwereka inshuti ye nkeya cyane, ko niba afite inshuti 5 yambaye ari umugore, urumva ko Hitler umuntu wihariye, ari umuntu utandukanye. Ndamya nashidikanya ko kuri isi turiho akakanya nta muntu umeze nka Hitler wundi yiri ushaka ko ataravuka. Noneho imico ye rero tuye kureba uruhare imico yagize mu ntambara ya kabiri y'isi. Imico ya Hitler yo gushaka kuganza urwango yari afite abandi bantu n'imyemerere ye ya racisme byatumye atangiza politike yo kwigarurira ibihugu bitandukanye mu Burayi. Ibyo byavuyemo intambara ya kabiri y'isi yatangiye mu 1939 irangira mu 1945. Yashyizeho amategeko arimo ayo kwambura abayahudi uburenganzira ndetse ategeka gahunda ya genocide izwi nka final solution. Yumva ko nyine igisubizo cya nyuma yumva afite abayahudi ari ukubica. Ari mpamvu Yesu akora iriya genocide, kuko ni bwa rwicanyi bwapanzwe kandi bufite abantu bumwe bureba bwibasiye. Reka turebe rero urupfu rwe subundi rwaje gute, urupfu rwe byagenze bite. Bivugwa ko mu mpera z'intambara ya kabiri y'isi yose, ubwo Ubudage bwatsindwaga n'ingabo za Allies, Hitler yahungiye mu buvumo bwe i Berlin. Berlin ni umujyi mukuru w'Ubudage. Ku itariki ya 30 z'ukwa 10 mu 1945 umugabo Disi yanapfuye mu kwezi yavutsemo. Ku itariki 30 z'ukwa 4 1945 yariyishe ubwe hamwe n'umukunzi we Eva Braun. Nyuma yaho ubutegetsi bwa Nazi bwatsinzwe burundu. Noneho rero ingaruka n'isomo nyine dukwiye kwigira kuri uwo muntu kugira ngo natwe tutazagira umuntu ugwa mu isomo rye, kuko ikintu cyose ubonye, situation yose ubonye, nimba ari nk'amakuru nk'aya tukugejejeho, tugomba kumenya tuzi umuntu twamwigiraho iki, cyase nimba yarakoze ibi twafatkuramo isomo kugira ngo twirinde kuba twagira muri situation nk'iyi. Hitler yasigiye isomo rikomeye ku ngaruka z'irondabwoko, urwango no gukoresha igitugu. Nubwo hari ibyo yakoze byateje imbere igihugu cye mu buryo bw'ubukungu, ibi yakoze byaruta kure ibyo byiza. Amateka ye ahora ari isomo ku isi yose kugira ngo hatazongera kubaho ibihe nk'ibyo. Yagize no kubasaba kugira ngo mu gihe twese ubu ngubu generation tugezemo tugomba kwibanda kuri demokrasi, tugashyira igihugu nyine inyungu z'igihugu imbere kugira ngo turebe ko twakomeza kugira amahoro, kuko nk'iyi mico ya Hitler ubona ko yaje kuba yatuma habaho intambara ya kabiri y'isi, kandi bara mu ntambara haburiramo ibintu byinshi, ubuzima, ibikorwa remezo. Rero ndagira ngo nk'abakunzi bacu cyangwa se abantu wese muteze amatwi iki kiganiro, ibi tubikuremo isomo, tubasha kuba twagira imico myiza ifite inyungu rubanda, aho kuba twagira imico nk'iy'igitugu yo kwanga abantu cyangwa se kwishyira imbere kumva ko nyine ari twebwe kampara, nimba tudahari nta kintu kirakorwa. Mukomeze kugenda mugira ibihe byiza, ndetse mbasaba ngo nimba iyi video wayikunze uyilikinge cyangwa se wayisharinga imwe mu nshuti zawe ziba zitari zakora subscribe, kandi nimba utanakora subscribe nagusaba gukora subscribe, kuko ndamya nashidikanya ko hari byinshi bishobora kuzagucika mu gihe waba udakoze subscribe. Murakoze, ciao ciao.